Naramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha abarinde, Uhoraho usumba byose, Umwami nyiringabo, Umwami nyiringoma, Umwami nyiribihe, abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Usumba byose, Uwiteka isego ifite imyuka byose, abahe umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Nongeye kubasuhuza, nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima, abana b'Uwiteka, Uhoraho abane namwe, abana b'umubi mugire amahoro, abataramenya icyerekezo murimo Uhoraho abayobore, abiyobagiza n'abareba hirya igihe kibegere, kibereke ukuri mukumenye mu baturwe. Tumaze iminsi tuganira ibintu bitandukanye. Mu gihe iyi si yamenywemo cyangwa bayimennyemo umusemburo w'icyitwa COVID-19, mu gihe barimwo basuzuma ubugoryi bateye mu bantu aho bubageze, mu gihe barimo basuzuma docilité cyangwa ukumvira kwanyu ubuhumyi aho kugeze, mu gihe barimo basuzuma ubutakaragasi bw'imitekerereze yacu aho bugeze, mu gihe urimo werekwa ko uri ikintu utari umuntu, ukwerekwa ko ntacyo uvuze, mu gihe urimo umenyeshwa ko icyitwa ubuyobozi cyose bw'isi atari wowe kibereyeho, ahubwo ko ibyawe nawe ubwawe muri ibintu bikoreshwa nabwo, wowe ugateshwa agaciro, wagenda mu nzira bakakubwira ko utagomba kugirana n'umugore wawe mugahana ya wani mita social distancing, waba uri kumwe n'umwana wawe mugenda mu mujyi mpanuka mutagomba gukoranaho ngo mutanduzanya, kandi barabizi neza ko mwavanye mu rugo, barabizi ko musubirana mu rugo, umugore wawe barabizi ko muri burarane mu buriri, ariko n'umufata ukuboko muri mu mujyi baragufunga kuko ntibyemewe, kandi abo nibo bagusezeranyije n'uwo mugore. Urumva uri ikintu, barabizi neza ko babahuje, barabizi neza ko ari umugore wawe, biba bigaragara, umugabo n'umugore baba bagaragara, ni ibintu bigaragara nta wirirwa bibaza, ariko nimugenda mufatanye barabafunga. Ibyo biri ku isi hose. Uri ikintu rero, ntabwo ufite uburenganzira bwo gutekereza, ntabwo ufite uburenganzira bwo kubaza ngo ese uyu ko ari umugore wanjye nawe ntandukane nawe ari mwe mwampuje, ntabwo ari mwe mwatubwiye mu buyobozi ko tugomba kubana akaramata, harimo se umuyobo yuko turi burarane, aha se muragira ngo ntandukane nawe kubera iki? Oya, ibyo ntabwo wabasha kubibaza, niyo mpamvu nta n'ujya abibaza. Twahindutse, twahinduwe, tumaze guhinduka ibintu. Ibyo ngibyo ntabwo bimbabaza. Bazanye televiziyo bayitereka imbere, bashyira barundamo amafilimi,
ukabyuka ureba za novela ukazifata mu mutwe, ariko ntabwo ushobora kuvuga zaburi ebyiri inshuro cumi n'enye, kandi filimi uzimara imbere amasaha makumyabiri cyangwa icumi cyangwa atandatu cyangwa atatu, nashaka abe n'abiri, ariko zaburi wavuga iminota mirongo itatu ntabwo bishoboka ngo zigutabare. Bazanye inyigisho zirimo za sivilizasiyo z'ibihugu, ukiga sivilizasiyo y'ibindi bihugu, ariko wowe wakubaza abami b'umushumi ngo uvugemo umwe cyangwa babiri ntiwabamenya. Wakubaza ikigabiro cy'umwami aho cyari kiri, ariko uriga abami ba Misiri urabazi bose, ibiki ibiki ibiki. Bakuringanije n'umugore kugira ngo baguteranye, hanyuma babashe gukireya ubwumvikane buke hagati yanyu, hanyuma mutane abagabo b'inda, ariko abahuka urugo rwawe nawe wahuke mu ndaya, abana babe mayibobo. Nuko imitekerereze y'abunze ku bumwe nka famiye ikorwa gutyo. Ibyo ni ibintu biri ku isi hose, niko bibi niko biri. Kandi arashaka kuvuga iki? Nta gihe umugore n'umugabo batabaye umwe mu mibereho yabo, ariko uburyo byavuzwemo n'uburyo byakoreshejwe byabaye, nibwo twabonye kriminalite y'abantu bicwa n'abagore babo, abantu bakicwa n'abagabo babo, abana bakica ababyeyi. Kuko ntawe ugihana umwana, ntawe ugihana umugore ngo umubwire uti have sigaho, ashukura upfobeje umugore, umuhinduye igikoresho, ugura bizira. Nta mugabo ukivuga, abagabo byatumye bahuka mu ndaya, sigira zamuka, amayibobo ziraboneka. Nuko ku isi nibyo ngibyo, nibyo nibyo, nuwa nako gakino gahari. Ibi mbivugiye iki? Mbivugiye kugira ngo simvuze kugira ngo mwigumire ku buyobozi bwanyu, cyangwa se ngo mbivugiye wenda nigaruye kubera ubwoba, ibyo si ko biri. Ahubwo ndagira ngo mbabwire ngo mujye mwibuka ijambo umwe mwemera yavuze ati, ibya Kayizari mubihe Kayizari, n'iby'Uwiteka mubihe Uwiteka. Mubumvire, kubera yuko iriya ndembo bagendana cyangwa iriya mbunda cyangwa iriya myenda ifite ikivuga. Ivuga ko yagukubita ntumusubize, ivuga ko yambaye iriya uniform yagukubita akagukubitira n'imbere y'umugore wawe cyangwa imbere y'abana bawe, akanagufunga, akanagukoresha icyo ashaka, kandi ntugire icyo akubaza, ntugire n'ahoberezwa. Ni rero wubahe uko aguhagaze imbere, ibyo ashaka ubikore kugira ngo have amahoro. Wubahe ukore ibyo yagutumye byo kwambara agapfukamunwa, nurangiza upfuke n'amazuru, kandi kitwa agapfukamunwa. Sinzi impamvu batakise agapfukamazuru. Hanyuma kandi niyo social distancing uyubahirize, urebe ko wataha amahoro. Nugera mu rugo ubure amaso, urebe mu ijuru, ushimire isoko mu ijuru ko utashye amahoro. Urye ibyawe bikeya, woge kare, urye duke twawe turyame. Niwicura usenge ushimira Imana, kandi wiragize iyo muremyi wawe ku munsi ukurikiyeho. Ahangaha rero hari inzira abandi bahitamo kunyuramo kubera ko baba bafite impamvu, ariko mwebwe nk'abana b'Uwiteka icyo mbabwira, ndababwira ngo reka da nimuve muri politiki, muzibukire mureke abashaka kwandika izina a titre posthume baryandike, kubera ko ntabwo nigeze mbona uwanditse izina a titre posthume ari cyo bimarira umugore we cyangwa umwana we. Muzagende murebe intwari aho zanditse, hanyuma mubwire icyo bamariye abana babo cyangwa abagore babo. Nanagitoya umugore wawe arakomeza agasonza, umwana wawe arasonza, ndetse akagura na minerivare. Ariko kwa gupfa kwawe hari bamwe kwazamuye, abo kwazamuye nibo bunguka, wowe upfa nk'izina rye rizajyariye. Ariko nanjye nakubwira ngo niyo utagomba kujya gupfa, ushobora kumenyekana mu ijuru, mu rwego rw'ijuru kurusha mu rwego rw'isi, kuko ijuru ni rigari, isi ni imwe.
uriho uri ku isi imwe ko hamenyekana kwa Kayizari ntacyo bimaze njye na prefera ko hamenyekana mu ijuru kurusha kumenyekana ku isi kumenyekana mu ijuru rero ni ukwihuza na so ni ukwibuka iso uwo ari we ni ugusenga ukareka abagenewe ibyo ngibyo by'amapolitike n'imizaharo n'imizahare bakagenda bakabijyamo wowe iboneza ubugingo bwawe iboneza imbaraga zawe z'imitekerereze ziyongere ongera kugira neza ongera urukundo muri wowe hanyuma babandi bazajya bazahazwa n'izo politiki nuhura n'abana babo barabaye impfubyi ujye kubafasha bavandimwe wo gupfakaza uyu munsi apfakazwa bukeye wo pfakara uyu munsi ejo nawe azapfakaza abandi muri politiki ni uko nguko bimera ndashaka kuvuga iki twagiye tubona abantu benshi bagiye biroha muri politiki twagiye tubona abantu benshi biroshye mu mashyaka ejo mu gitondo ugasanga he ntihakigaragara habe namba twagiye tubona abantu benshi bashoye amafaranga muri ibyo bintu kera ubu ntiwabanyereka twagiye tubona n'abandi nabo ntitubabona nuko bihora gushora kugira gute nuko urashora ariko birangira ntacyo uvanyemo nta naho umenyekana nta n'icyo bikumarira ni umuvumo ni inyama iri hariya ariko inyuma y'urwo rukuta hari ufite inyundo ukubita ku gisi yaremwa arakubita uje gushunaho izarinda yongera kukumira mu mubiri wowe utuye isi kandi ukishushanya nayo izarinda yongera kukumira ya nyundo igikubita n'abazakurikiraho nyuma yawe izakubita kandi ntihazabura abakubitwa ariko wowe uzazire inzira ya so wo mu ijuru uyu munsi ndashaka kugira ngo mbabwire ikintu kimwe bavandimwe igihugu cyacu ndabinginze mu gisengero mwirinde amarangamutima mwirinde iby'amoko mwirinde iby'amashyaka mwirinde iby'uturere mwirinde iby'amadini ibyo byose ni agasogororo kari hamwe ni agasogororo kari hamwe ikintu gishoboka hindukira urebe mugenzi wawe umubone mu rufunguzo rwerekeza ijuru umufashe urabyuka ukajya gushaka akazi ukagahiguka kabona byuka ujye kubaza nyumba kumi ubaze umukuru w'isibo umubaze inde umubwire uti muri kano gace ninde uhari urya nabi ninde uhari urya byiruhanyije ubaze lisite y'abantu b'abakene nyakujya ntabwo ngewe ndi kuvuga abatindi nyakujya oya nuko kuko ni n'ikintu kuko tuvuga abatindi nyakujya kandi hari duhari ntabwo bakene ko bavuga duhari tubasha kurya tukanabisagura ni ikibazo numara kubabaza ubafashe ujye ubahe icyo kurya ubahe icyo kwambara inzira imwe mwakoreragamo ibyiza yo kujya gusura imfungwa irafunze kubera covid icyo ni igikoresho kije kubavanaho ubumuntu hanyuma indi nzira mwakoreshaga mu kugira neza no kwita kuri bagenzi banyu ngo mubone amanota meza kuri so mwerekane n'urukundo rwe kuko umwana mwiza yishimira gushimwa na se iyo nzira ni iyo kwa muganga najyaga musura abarwayi nubwo mwari babiri ku gihumbi none nta n'uwemerewe gusura abarwayi kereka uwe kandi bakagupima wareba nabi
wahagera ubwaye ibicurane bimwe bisanzwe bakakubwira ko ari covid nuko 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 ni byinshi. Ariko icyo nshaka kukubwira kindi ni iki, inzira zo kugira neza zizagenda zifungwa mu myaka itanu iri imbere cyangwa icumi bizaba ari ibindi bindi kabisa. Ndababwiza ukuri rero, ndagira ngo mbabwire ngo nimugire neza bigishoboka, nimukorere amanota meza kuri so wo mu ijuru, mutsinde ikizami. Ibi ngibi ni nka kwa kundi politiki imeze nk'uko abana bajya ku ishuri bose bakagenda bambaye neza, bakagenda bagera ku ishuri, abagiye muri politiki babikora gute? Bahita bahanahana udupapuro, hanyuma umwe agasohoka nk'ugiye kunyara, undi agaca mu idirishya, undi agasohoka nk'ugiye kureba indobo irimo amazi, undi bagahita bagenda bagahurira mu ishyamba, bakajya kwiba amapera, bakajya kwiba amacunga, bamara kuyiba bayarimo, umwe agahindukira akabona mugenzi we afite ameza, ati mpakura ayo macunga, undi ati wasoromye yawe nanjye nsoroma ayanjye, wasoromye yawe nanjye nsoroma ayanjye, uranyakira iki ayanjye? Nuko bakarwana, bakarwanira mu murima w'abandi, bakarwanira mu bijurano bibye, bakarwanira mu murima utari uwabo, hanyuma nyir'umurima akaza akahazenguruka agafata ingegera agakubita akarambika. Ejo abandi bana bakajya ku ishuri nabo hakavamo abatoroka bakakora bya bindi bita ecole buissonniere cyangwa twakwitaga ngo gukata wabi, umuntu akagenda akajya kwirirwa yiba amapera, yiba amapapayi, isaha ya saa sita ikagera agatahana n'abandi nk'uvuye ku ishuri akarya, akongera agasubira ku ishuri, akongera akagenda akamara iminsi itatu ine atiga, hanyuma igihe cyagera mwarimu yamubaza ati umaze iminsi hehe, ati twagize ibyago, byagenze gute? Twapfushije data wacu cyangwa sogokuru, genuza n'umubyeyi wawe. Akagenda agashaka amafaranga ayo gukora ibibi ntajya abura, akayaha umuntu w'umusaza abonye mu nzira w'imburamumaro, ati dore amafaranga 100 ngahe cyangwa 1000 cyangwa ngahe, uze uvuge kuri papa unkubite udukoni tubiri, hanyuma turebe yuko wamvugira yuko ndi papa, uri papa kandi ko napfushije sogokuru. Nuko undi nawe akaza akabyemeza, umwana bikaba birarangiye. Yari umubyeyi mwiza, araza yahagera akavuga ati uyu mwana ni ikirara, yankodesheje dore n'amafaranga yampaye, mumfashe tumukubite. Uwo ni umubyeyi muzima. Politiki rero n'ibindi bisa nkayo n'ibindi, ni uko nguko bimeze. Ni ukurwanira mu murima utari uwawe, ni ukurwanira mu kibuga kitari icyawe, ni ukurwanira mu bintu wibeshya ko ari ibyawe ariko mu gihe gitoya ukabyakwa, hanyuma ugacurikwa ikuzimu nk'uko nabo barahacuritse abandi, hanyuma kandi ahawe hakaba hatakibukwa. Niyo mpamvu uzi ubwenge ntajya muri politiki, ntukajya muri politiki, ntuzatume n'umwana wawe ayikora. Senga Imana. Nubona bogeza bari muri politiki jya wigirayo ujye hirya, nubona abashaka kurwanira imyanya n'ibiki ujye wigirayo wigire hirya, ntihazagire ukuntu ujya ku mastage ujya kuvuga, ujye gushinja cyangwa ujye gusobanura cyangwa ujye uravuga ibiki, uraba ingazi y'abandi kubera iki? Aha ngaha ndabwira abana b'Uwiteka, abana b'umubi, you are not concerned. Nta abana b'umubi rwose ntabwo mwebwe murimo, ntabwo murimo. Ndakarabye abana b'umubi, ibi ntabwo bibareba mama. Oya sha, oya, oya mama, mugende rwiza, mwerekeze ibi mugomba kwerekera. Go ahead, ni munyaruke. Ariko abana b'Uwiteka ndababwiye ngo nimwiyambure iby'isi, mwerekeze iby'ijuru, mukundane. Ijuru riri muri mugenzi wawe, urufunguzo, urugi, byose biri muri mugenzi wawe, ibigana mu ijuru byose biri muri mugenzi wawe, uri imbere yawe. Ako karagaciyemo reka twirebere ibijyanye na rituweli. Ndashaka kubabwira rituweli z'amagi, rituweli y'amagi, aricyo bita rituweli d'œuf. Iyo tugiye kureba ahangaha, ndagira ngo mbanze nibutse abantu yuko gukoresha magi blanche bisaba ubwenge,
kandi wibuke yuko ibintu byose mu buzima icyo ukoze urakishyura. Niyo mpamvu utagomba gukorera abandi icyo utifuza ko bagukorera. Nyuma y'ibyo rero najya gukora rituweli y'igi, wirinde kuba wakwangiza cyangwa wabangamira ubuzima bw'undi uwo ari we wese. Kirazira biri maji branche, kirazira, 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 kikaziririzwa. Abantu bakora maji branche na bazira futi, hanyuma abakora maji noire na bamira futi, bamiri futi bunguri ni byabo. Hano rero reka dukore rituweli y'igi kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza. Ibi byose ni ibintu Uhoraho yashyize imbere yacu kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Rero urugero, ushobora kuba ufite umuhungu mwikundanira cyangwa umukobwa, ukaba ubizi ko wumva kondisiyo, ukaba ubizi ko uwo muhungu agukunda, agukunda, afite ururove rwamugeretse ku mutwe, rumugereka ku nkengero z'umutima, rwamuzamutsemo imiganda y'ubwonko, nuko hose yarafashwe, nawe uramukunda uwo muhungu cyangwa umukobwa. Ariko wajya kubona ukabona haje za nyangabirama ziba zivuye gusoroma ibyo kwa Kayizari, ikaza igaparika imodoka hariya, wowe nta gare wari wanagura, ikamwereka n'inzu hariya itari n'iyayo, wenda imubeshya, hanyuma igatangira kumugutwara kubera yuko umukobwa amwuzuye igihe kinini, arabona ubukwe budasohora taba vuba, kandi nuko bakamushuka akagenda. Rero ahangaha nkagira ngo mbabwire ngo igihe bakundanaga n'umuntu ubizi neza, niyo kondisiyo, ubizi neza ko agukunda, ahangaha bitandukanye no kuba yaba kuryarya. Iteka ugomba kugenzura niba umuntu muri kumwe agukunda. Niba ubizi neza ko agukunda, iyi rituweli wayikora. Iyi rituweli urayikora ute rero? Iyi rituweli yo kugarura umukunzi wawe ukigizayo inyangabirama, ukigizayo icyo giheri. Ukigizayo igiheri mu rukundo rero urakoresha iki? Urakenera umweru w'igi. Hanyuma data, umweru w'igi ni iki? Nicyo bita blanc d'œuf. Blanc d'œuf ni ukuvuga gufata igi, hanyuma hari ukuntu uyipfumura ukavanamo ya mazi y'umweru, umuhondo ukawushyira ukwawo. Icyo ngicyo rero ukenere, kandi urakenera n'ikaramu itukura. Tubikoze gute rero? Turafata igi ryacu turiteke. Nitumara kuriteka nirimara gushya, ya mazi aba mu igi atari umuhondo ahinduka cya kintu cy'umweru. Icyo nicyo bita le blanc d'œuf. Hanyuma rero amazi namara igi nirimara gukonja, urariteka rishye, nirimara gushya, turindire ko rihora, nturihoze mu mazi, nturihoze ukoresheje amazi, urireke rihore ubwaryo. Nurangiza urafata izina ry'umukunzi wawe uryandike kuri ryagi. Izina ry'umukunzi wawe uraryandika urimanura nk'umutwe w'umurongo, hanyuma wandike izina rya wa wundi ukurwanya, uritambike rikora umusaraba kuri ryagi. Ku buryo izina ry'umukunzi wawe n'irya wa wundi we rikora umusaraba, yombi akora umusaraba amazina yabo. Hanyuma nurangiza uragenda ubwo ngubwo wandikishije iki? Ikaramu itukura. Niyo mpamvu nakubwiye ikaramu itukura. Aha ndasubiramo, igi nimara guhora urandika urugero. Umukobwa yitwa Mururunkwere Florence. Mururunkwere, urandika Mururunkwere umanure Mururunkwere Florence.
uwamugutwaye yitwa Rujukundi Rujukundi Aderari Rujukundi Rujukundi Aderari iryo umushuti wawe niryo wabanje uryanditse umanura irya wa mwangizi uraryandika ritambike rikora umusaraba mu izina ry'umukobwa cyangwa ry'umuhungu w'inshuti yawe nurangiza iryo gi uragenda uritabe urihambe ahantu kandi ube wizeye ko nta muntu uzahataburura vuba nurangiza ubundi utegereze nako akantu nta kandi ako kantu mwakumvise iyi ritere uwo izananira uwo ngo wose uwanjye nzamuha imbwa zimurye nzamutereza n'imbaraga sa nzamutereza n'ibiki byose nako njya mbiterereza ndaganira mama muhumure ni ukuvuga ngo iyi ritere ikunaniye waba udafashije waba udafatika waba nta n'igifasha ufite kereka kugushyira muri leto ya yindi bashyiramo ibyuma bakabikata ubundi bakakumenaho amazi ngira ngo kuko warashyushye warashyuhiranye ntabwo ukibasha kugira icyo ukora na gitoza iyi rituweli isaba igi isaba n'ikaramu itukura kuri iri gi rero ntimuzakoreshe igi rya pondeze igi rya pondeze ntabwo ari igi biriya ni uburozi muzakoreshe igi ry'iri nyarwanda ako ni akambere mbagiriyeho inama akandi kantu kaba keza rero bavandimwe akandi kantu kaba keza n'ubishobora genda wifatire inkoko y'inyarwanda hanyuma uyorore itaratera igi na rimwe hanyuma umunsi yateye igi ryayo rya mbere igi ryayo rya mbere ufate ryagi uba ari ryo ukoresha gahunda gutsinda ijana ku ijana ndavivuye irindi banga nanone nugira umugisha sinzi niba mubyumva nugira umugisha irigi rikaba rivuye ku nkoko ifite ibara ry'umweru ikaba iritera igi rya mbere gutsinda ijana ku ijana sinzi niba ngaha muntu akandi kantu rero munyumve neza igi uraritaba nihashira igihe ukamenya neza yuko wa muntu ashobora kuba yarakoresheje ikintu kijyanye n'uburozi kugira ngo agutware umuntu wawe cyangwa yakoze bituweri uragenda utaburure ryagi riba ryatangiye kubora nurangiza witaburure ari ku mugoroba urishyire ku gipapuro gitukura cyangwa ku gitambaro gitukura hanyuma uvuge uti nsenye imbaraga z'umwijima mu mwijima wazo mu kibi cyazo mu munuko wazo nk'uko irigi rinuka urikandagize ikirenge cy'ibumoso urisitonyore kandi aha ndakugira inama kuza kuba wambaye ibirenge urusyonyure cyane n'umujinya urusyonyure utinsanya imbaraga z'umwijima
nurangiza uhite ufata amazi arimo wa munyu w'inyanja yakarabe ku kirenge cy'ibumoso, nurangiza kandi ukarabire hejuru ya ryagi ku buryo ayo mazi y'umunyu ajyamo, nurangiza ubisubize muri wa mwobo, muri wa mwobo wongera utabi wa mweru w'igi nicyo ngicumara. Umweru w'igi cya gihe cyose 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 utinda kubora, ahubwo habora umuhondo. Uwo muhondo mu kubora ni rwa rukundo wa mukobwa wawe cyangwa wa muhungu wawe bagutwaye, ni rwa rukundo afitiye wa wundi wo muruse cyangwa wundi wo mutwaye. Uwo muhondo ukugenda ubora, ukugenda ubora, ukugenda ubora, ni ku rukundo rwabo rugabanuka. Uko wowe uzabikora ukabivanamo, ngiye mbikora nka nyuma y'iminsi 21 nibwo nakubwira kubikora. Icyo gihe ufata iki dage, hanyuma wa mweru ni wukandagira ukamusoronyera, niba nakubwiye ngo ukeneye umweru w'igi. Iyi ni ritwere nk'abo muntu ugomba kubwira imbizi. Wa mweru w'igi ni wusigara muri cya kintu umuhondo uba waranutse, iyo ukandagiye ukamusoronyera n'akantu gatoya kare gasigaye kabahuzaga gahita karahira. Noneho za mbaraga zose zose zihita zirangirana n'icyo gikorwa cyo gukandagira iryo gi ukoresheje ikirenge cyawe cy'ibumoso. Tugiye kureba rituel y'igi kandi gusa iyi rituel isaba kuba ufite frigo. Tugiye kureba rituel nanone yo kwigizayo umwanzi kugutwarira mukunzi cyangwa yaramutwaye. Ubona umuntu w'umugore runaka yagutwaye umugabo, ubona umuntu w'umugabo runaka yagutwaye umugore, uko wabikora. Iyi rituel isaba kuba ufite igi rimwe, kuba ufite black paper cyangwa se urusenda rw'umukara rwa poudre rw'ifu muri za alimentation rubamo black paper, hanyuma nuko ufite urupapuro rw'umweru nka papier duplicateur irahagije. Ahangaha rero akantu nshaka kubigisha na gake, iyi ngiyi ubwo ari iy'abantu bafite firigo, reka tuyireke, reka mbigishe iyindi kuko abantu benshi ntabwo bafite firigo. Abanyarwanda bafite firigo ni bakeya. Ahangaha narafashije abafite amafirigo gusa ariko abatayafite wapi. Reka dufate irigi, dufate urusenda rw'umukara, ifu yarwo, dufate n'urupapuro rw'umweru, noneho twikorere ituwere yo kwigizayo abo bantu. Turabigenza gute rero? Urafata rwo rupapuro rw'umweru wandikeho izina ry'uwawe bagutwaye, urangiza wandikeho n'izina rya wa wundi wamutwaye. Ubyandike bikora umusaraba. Nurangiza urafata rwa rupapuro uruzingazinge urushye muri ya fu y'urusenda, urugaraguremo. Nurangiza urafata ya jyagi urikoremo akobo ku mutwe. Numara kuripfumura ku mutwe urasukamo rwa rusenda rw'umukara imbere, nurangiza ucengezemo ka gapapuro wanditseho izina ry'umukunzi wawe n'iry'uwamutwaye. Nurangiza urafunga ryagi ukoresheje agapapuro k'umweru kazagutse kuri rwa rundi, nurangiza ugende ubitabe muri jaride
ahantu hari nk'indabo unatekereza ku gutandukana k'umukunzi wawe n'uwamugutwaye. Aka kano konyine nayo ubwayo ni rituweli nagiye mbwira abantu gukora kandi igakora. Aka kano ni keza cyane, ni keza cyane, nimugakora kazakora kandi ntabwo karushya habe na buhoro. Ni rituweli nziza cyane, nziza nziza nziza. Hari na rituweli y'igi n'ubuki. Iyi ngiyi niyo gutuma umuntu mwakundanaga yongera kugukunda, kubera yuko ubona yagutaye. Yigize insibika yaragiye burundu murabeho mwirirwe, hanyuma urashaka ku buryo yagaruka. Ahangaha rero aka kantu karakora cyane. Urashaka igi rimwe, urashaka udupapuro turindwi, urashaka igikombe cy'ubuki, urashaka n'agatambaro gakozwe muri coton, kandi urashaka na n'ikivaze kirimo cane de mue, cyangwa se iyi cane de mue sinzi kupfa kuboneka, ariko urashaka ikivaze giteyemo igikakarubamba, ugashaka na buji y'umweru. Hanyuma rero urafata igi, hanyuma uripfumure usuke y'amazi y'umweru n'umuhondo mu isahani. Hama urafata twa dupapuro turindwi, kuri buri gapapuro ugende wandikaho izina rya wa muntu wawe. Ahangaha ni ukuvuga ngo ni ukugarura umuntu wawe ubona yuko yagucitse yagiye. Twa dupapuro twawe turindwi urandikaho izina ry'umukunzi wawe, urugero Mukamana Josiane, cyangwa se Mujyambere Manweli, nuko ni gushaka kuvuga amazina ntazi abantu bayo kugira ngo atabyukeka ko ari we mvuze. Urafata twa dupapuro turindwi wandikeho izina ry'umuntu ushaka ko agaruka, hanyuma nurangiza n'amazina y'imitungo wandikaho, ufate buri gapapuro ugashyire muri cya gishishwa wavanyemo umweru n'umuhondo w'igi. Urumva cyagiye wari waripfumuye ku mutwe, uvanamo umuhondo n'iki n'umweru w'igi, byose bivamo, hasigara igishishwa cy'igi cyonyine, ariko kimeze nk'igi utahombanyije. Ubwo bupapuro burindwi wanditseho, urumva ugomba gufata urupapuro butoya bupfa kuba bukurirwaho izina ry'umukunzi wawe, ukabyandikaho n'ikaramu itukura, hanyuma warangiza ubwo bupapuro burindwi ukabucengeza muri cya gikokiye, muri cya gishishwa cy'igi, hanyuma nurangiza usukemo ubuki kugeza ubwo ubuki buza bukenda kuzura cyangwa se bukanuzura. Ufate ya koto k'agatambaro ka koto cyangwa se na koto ubwayo uyibonye, ufunge wa munwa w'igi. Nurangiza uracana ya buji y'umweru, numara kuyicana imaze kugira amarira menshi, urafata ya marira uyasuke kuri ka kobo washyizeho na ya koto, ufunge ukoresheje amarira ya buji. Nurangiza igi ryawe, ufite igi ririmo twa dupapuro turindwi twanditse amazina y'umukunzi, kandi iryo gi ririmo n'ubuki imbere, hanyuma kandi ufungishije ka koto cyangwa ipamba, hanyuma urarangije ufungishije iki, ufungishije amazi ya buji, hanyuma warangiza noneho ugafata cya gikakarubamba cyawe cyangwa se kugira ngo ubone kane domiwe birakomeye, urafata cya gikakarubamba ne muri cya kivaze gahoro gahoro ku buryo kizamukana n'imizi neza.
hanyuma ufate wa ryagi urishye muri ya vase hasi aho uvanye cya gikakarubamba ariko ucukuremo ku buryo igira ijyamo hasi cyane kurushaho igikakarubamba cyagarukiraga kandi uritereka muri dahombanye nurangiza ubishyire hagataka neza neza bisubire hahandi igikakarubamba cyavuye donc iryo girira ajya mu mwanya waricukuriye ku buryo aho igikakarubamba cyavuye hasigara hagihari urangiza wongere ufate cya gikakarubamba ugishyire hejuru wongere ugishyireho itaka nurangiza icyo gikakarubamba ujye ucyuhira buri gitondo izuba ritararasa ucyuhire ukoresheje amazi y'isoko cyangwa amazi atemba washyizemo isukari washyizemo iki isukari isukari ngo uzajye ushyiramo ibingana gute uzajye ushyiramo ibyo ushaka nushaka uko uzajye ushyiramo nyinshi niko urukundo ruzaza ari rwinshi ntuzashyiremo ubuki oya uzashyiremo isukari ngo ubwiye isukari hanyuma uzi niba ubona wahuhira ukoresheje ibikombe bibiri bingana na litiro uzajya ushyiramo ibiyiko bine by'isukari cyangwa bitanu cyangwa bitandatu uko ushaka wuhire mu gitondo ejo mu gitondo wongere wuhire ubikore iminsi irindwi hanyuma ku munsi wa munani nibwo ushobora kuzuhira cya gikakarubamba n'amazi asanzwe kandi icyo gikakarubamba ujye ukibungabunga ntihakagira abantu baza bashaka kukirandura no kugicaho imiti n'ibiki kuko aho ngaho munsi muri icyo gikakarubamba habitsemo urukundo rwawe kandi wararwuhiye urimo urakora ibintu aho ngaho muri iyo vase n'ubwo butaka n'icyo gikakarubamba na rya jina bwa buke n'amazi arimo isukari n'iki urukundo rwawe bakoze biriya ariko urikorera ibyo ngibyo kandi nta myuka mibi ubateje ntake ni ibintu biri aho ngaho bidasaba guhamagara satani n'abadayimoni n'imyuka mibi he ngo abazi mu bashye mwiriwe mwaramutse oya ntabwo ari ngombwa ibi ngibi ni ibintu bisanzwe kandi bihagije ubwo simba mbakopeje simba ashaka ngo mugarukane n'abakunzi banyu niba wumva nkubwira itore gutandukana n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe uzantera ibiki kareka ntabwo bibaho kambabwira kandi karitore rero indi ritore yige ukayishyira mu gakarito waguzemo inkweto ntabwo dukenera igi kiri nyarwanda tugakenera n'agakarito waguzemo inkweto tujya kugura inkweto ziri mu gakarito uzizane hanyuma ka gakarito wazivanyemo niyo waba waraziguze hakaba hashize iminsi ariko ka gakarito kagihari wagakoresha nta kibazo si ngombwa ngo ubikore niba niyo waba hashize umwaka ariko agakarito waziguzemo kakaba kagihari kandi kagikomeye kameze neza nta kibazo ahangaha urabikora ute rero urakenera igi rimwe giri nyarwanda urakenera na ka gakarito waguzemo inkweto urafata rero ryagi ryawe ry'umweru ryiza urishyire muri ka gakarito ugafunge numara kugafunga uracugusa inshuro zirindwi uvuga ngo rukundo rwanjye ruhoraho ngarukira rukundo rwanjye ruhoraho ngarukira gutyo bivuge inshuro zirindwi ucugusa hanyuma urafungura inshuro zirindwi nizirangira urafungura ka kabuwate ukandagire ryagi risyonyora kuko hari n'igihe ushobora kuza gusanga ryamaze kumenekera no muri ka kabuwate igihe bacugusaga byo ntacyo bitwaye niyo ryamenekerana nuko urakandagira ryagi n'imbaraga kandi muri cya gihe urikandagira bivuga yuko urimo ugarura urukundo rwawe nurangiza ubifate ujugunye muri pubere wiyogere ibirenge byawe uko bisanzwe ureke ibyo ngibyo ubwo ritore wayirangije kera iyo ni iyindi ritore y'ururove rero
ntako mba ntagize. Ahangaha rero ngiye kubigisha itwere ushobora gukora mu gihe urwaye umutwe warakuzengereje umutwe. Iyi rituweri ndumva nayerekeza ku bantu mbonze ko abantu hano mu Rwanda dufite benshi ari abagatolika cyangwa se bemerera mu myemerere ya kiliziya gatolika, burya n'abandi bose ni abagatolika nuko batabibabwira n'abayisilamu n'abagatolika baza babeshye. Nuko umuntu ufite indwara yo kurwara umutwe barakuzengereje umunsi ukagufata ukagenda ejo ukagaruka nuko nuko ushake umuntu wizeye agukorere iyi rituweri de guérison, rituweri yo gukira uwo mutwe. Hanyuma numara wowe kubona uwo muntu akaba ari prete donc yiteguye kugukorera rituweri, azafata ubwo tuvuge ko mwafashe Claude ngo agukorere rituweri, arafata persil zikiri nshyashya twa persil wafata mu ntoki, wenda ufata umufungo ugabanyemo kabiri wa persil, hanyuma azifate mu ntoki ajye akora ikimenyetso cy'umusaraba mu kirere avuga ngo mar profond mar rongeur que tu sois chassé et confondu au nom de notre seigneur jésus christ et qu'aussitôt tu disparaisses de la tête de Manuel et Uzabakiriho, par Sainte Apolline la Divine, par ma bouche, Dieu l'ordonne. Amen. Ahangaha, voilà mon nom, il y a un peu de ukora umusaraba uvuga ngo mar profond, ukamaze gukora umusaraba mar longueur ne ikibi kirekire ikibi cy'inzembe ukure mar longueur ikibi cyangiza kimunga wirukanwe kandi ugaragazwe que tu sois chassé et confondu nk'izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'umwami Yesu Kristo, eko sito ti disparese, kandi uhita uburira kimwe uve eko ti disparese de la tete, uve mu mutwe wa Uzabakiriho wa wundi navuze ku bwa mutagatifu Apoline umwana w'ijuru, ku bw'umunwa wanjye Uwiteka arabitegetse bibe bityo. Amen. Iyo ni rituwere yo kukuvanamo iyo ndwara y'umutwe yakuzengereje yakugize badebedebe badabadaba nuko murumva ko ahangaha twazanyemo abatagatifu ibiki izo ni za abo batagatifu nuko uvuga ngo ni za Gregore kandi zirakora ubujya maji prashe nayikunda cyane nuko uvuga ngo ibizi neza yuko bakwigisha ikintu kugira ngo niba uri umugatolika ugikora, ariko niba utari n'umugatolika Egregore b'abagatolika bakoresha ushobora kwikoresha kuko ntabwo ikoresheje ikintu kibi, donc harimo liberite totale. Wowe ushobora kuba ka Egregore nkaza nkayireba nkayibona nkayikoresha icyo nshaka kandi cyiza narangiza nkigendera, mu gihe wowe irimo ikoheka ikuroha. Koko murangebera toritikori no kurwara toritikori no kurwara imbwa cyangwa se no kubibwa mu nyama ukumva umeze nabi. Ahangaha umuvuzi ugomba kuvura umuntu agomba gufata urushinge agashaka urudodo rw'umweru hanyuma wa muntu urwaye toritikori aho arwaye niba ari urukebu yarwaye cyangwa niba ari ahantu arwaye nko mu mugongo hari ahantu hafatanye ku buryo anyeganyega nko kugahera urabikora ute? Wa muntu niba arwaye mu gatuza, niba arwaye mu mugongo, niba arwaye urukebu, araryama yubitse inda, hanyuma wowe ugiye kumuvura urafata urushinge rushyashya rw'isugi n'urudodo rushyashya nta muntu wari wabucaho
hanyuma rwa rudodo ubishyire hejuru y'igikanu cye, rwa rudodo urukinjize mu rushinge, numara kurwinjiza mu rushinge ukore mu rushinge, ushyire mu rudodo rufite nka santimetero 20-30 nk'ugiye kudoda akantu, hanyuma urucishe iryinyo, nturukate n'urwembe cyangwa n'imakasi, urucishe amenyo, hanyuma nurangiza hejuru y'igikanu cye use nk'uri kudoda umwenda, use nk'uri kudoda, ariko ubikore udakora ku murwayi, ubikore udakora ku murwayi, ntumukoreho. Wowe urafata intoki zawe z'ukuboko kw'imoso ujya usa nk'uri kudoda agatisi k'umwenda, ukajya usa nk'udoda, ugakurura urudodo n'urushinge, ukongera ukajomba mu itisi, ukongera ukadoda, udakora kuri wa muntu. Iyo ari torticoli urabanza ugakora ikimenyetso cy'umusaraba inshuro 3 hahandi hamurya, kandi inshuro ya mbere uvuga ngo Saint Leo mutagatifu Leo ba Leo mwaramutse muraho ndabashuhuje aho muri hose Leo Leo ça va Saint Leo aidez moi mutagatifu Leo mfasha, nawe mwami wanjye mutabazi wanjye ndagukunda, we wazutse mu bapfuye ukazamuka mu ijuru ukaba wicaye iburyo bwa data, ntabara ndakwinginze kuko ndabikwiye, nkwiye kugukurikira aho uri kandi nkazahabura iteka, bibe bityo. Serewo wamubwiye ngo agufashe, nta kindi ubongera kumubwira, ubundi ugahita ubwira Kristo n'abindi, n'abindi ubundi ukarekera aho ngaho. Ngibuka yuko iyo ari torticoli uvuga aya magambo, iyo atari torticoli arwaye nko kubura umwuka ahantu ari inyama y'ahantu imurya, ukora ya muvoma yo gufuma yo kudoda, ubona ya ndwara wuvura, ubona ya ndwara urimo uyikura mu mubiri ikazamuka mu rushinge ukayidodera muri wa mwenda, ubona ufite iyo uri umuvuzi ubuze uko bikora n'uwo mwenda uba ubona uwufite, kandi uko ugenda usa nk'udoda niko wumva igikorwa kikunaniza nk'aho uri guterura ikintu kiremereye, ubu byumva mu kuboko, iyo cya kintu kizamutse wumva ukuboko kwawe gushyushye, ukumva ahantu yaribwaga wowe muri wowe harakuriye, ubwo cya kibi uba ukimuvanyemo. Sinye ibiguha ni uko cya kintu iyo kimuvuyemo nubwo atahita abyumva uwo mwanya, wumva ahantu aribwa nabi hakuriye, cyangwa ukumva igicuro kirahakubise uhita umenya ko cya kintu cyatunganye. Iyo utumvisha unaniwe mu kuboko ntiwumve ha hantu aribwa hakuriye, umenya ko wamuvangiye ntacyo wamumariye, wamupfunyikiye amazi, wamupfunyikiye amahuri. Ugomba kubikora kugeza bibaye neza, ugomba kubitunganya. Iteka muri kwa kuvura ikintu cya mbere kikubwira ko wavuye neza ni uko nk'ibingibi mvuze byo kumva uko udoda, ukumva uko gukora rimera nko guteruye ikintu, ukumva cya gitambaro kidahari, kidahari ntabwo kiba gihari mu byumve, ni igitambaro kiri imaginaire ariko wowe umuvuzi muri wowe ubigifite, kuko ubasha kukimaterializa imbere yawe ukakizana, ariko rwa rushinge rwo rurahari n'udodo birahari, ugasa nk'udoda, ugasa nk'udoda. Impamvu mubwira yuko utagomba kuzana igitambaro, uramutse uzanye igitambaro ukabikora cya kibi cyajya muri cya gitambaro ukagifungirana, ariko icyo gihe bagutegeka no kujya kukijugunya ahantu, ariko bibaye ngombwa yuko cya gitambaro bazagitaburura, wenda barengwa bahakora bahahinga bagera gute, cya kibi kivamo kikagenda kikamwica. Ugomba rero gukoresha igitambaro imaginaire kugira ngo atazagira ucyakisesinga, urumva muri magi branche bakora uko bashoboye kugira ngo babungabunge ingaruka mbi zishobora kubaho
nk'izo muri majinwari bakora uko bashoboye ntizibeho. Urumva rero ni ibintu byiza cyane. Bavandimwe, rero akantu ngiye gusorezaho ngiye kubaha bonasi yo kwa gatandatu kugira ngo mumare iyi wikendi yo kwa gatandatu bababwiriyemo yuko bafunguye ibindi bintu ariko ko uturere tudafunguye ntacyo, ariko ibyo bafunguye nibura mushobora kubasha gukora ukabona uko mwabona icyo kurya, Uwiteka abibafashemo. Ngiye kubabwira ukuntu ibi bintu mubona mbamo kumva navura abantu nagera gute, hari ikintu kiri kubwira ko nawe ushobora kubura umuvuzi. Reka nze mbabwire ibintu 20 ushobora kugenzura mu buzima bwawe, ukamenya niba ufite impano yo kuvura, ukamenya niba waravutse uri umuvuzi, ukaba wavura mu buryo bwa kizungu. Ariko uburyo bwa kizungu akenshi ni uburozi, ntabwo ngiye mvuga uburyo buri natirere, biriya bindi ni ugukoroga. Ntabwo nize abaganga abarozi boshye, ariko uburyo bwashyizweho, ubwo buryo, uburyo bukora ni uburyo bufite icyo bwungura ababishyizeho. Ariko ntabwo bibuza yuko bakiza abantu, barabakiza da, barabakiza, nubwo ingaruka ziba mu mubiri n'ibiki byose zitabura, ariko kamene hari indwara nyinshi bakiza. Baguha kwalite y'imikangezi n'imyijima n'ibiki byose, za lesion interne nabwo ubasha kuzibona, na za consequence ulterieure à la consommation du médicament ntabwo ubasha kuzibona umwanya. Ariko ce qui se passe c'est très aberrant et très horrible. Alors les médecins, je vous salue. Ndapfuye mwarabirangije. Reka rero mbabwire uko ubigenza kugira ngo umenye niba uvura. Mama Rugamba baramutse ngakwicara hariya mbaze ngutangiza abatishyu. Mwihangane, nasuzaga umuhungu Imana yampaye. Uyu muhungu yigeze no kuba data, yigeze no kuba mukuru wanjye mu buzima bwashize. Urumva rero ndamwubaha, iyaje ndarambika. Ariko muri ubu buzima uyu munsi ni umuhungu wanjye, ariko yigeze kuba papa w'igihumbi kimwe na 700. Kandi rimwe na roho ya papa y'ubushize ejo bundi, kuva mu 1942. Ubu roho na ubugingo bimurimo byari biri muri papa, yari papa donc amaze kugira. Tuzabibasobanurira. Ibintu 20 bishobora gutuma umenya yuko uri umuvuzi. Icya mbere, abantu iyo bakuri iruhande bumva bishimye, bakirekura, bakumva baranezerewe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, abantu bagukikije ntabwo bapfa kurwaragurika. Niyo barwaye uhita ubisoza. Icya gatatu, uhorana ibintu by'ibibazo byo guhangayika no kugira ubwoba, wibaza abandi uko bameze. Icya kane, ukunda guhindagurika mu kanya gato ukabaraseka, mu kandi kanya ugatunganya abantu, mu kandi kanya ukongera ukishima, mu kandi kanya ugaceceka abantu bakabona wabaye umugome, mu wundi mwanya ukaba mwiza ukamera nka marayika. Gutyo urahindagurika mu mico yawe, uri umuvuzi. Icya gatanu, uhora utekereza uburyo wafasha abandi. Icya gatandatu, uhora ushaka gufasha abandi kandi ukaba wanabitangira ku buryo watanga n'ibyo ufite ugasigariraho. Ukaba watanga amafaranga ugasanga natagise wayatanze, cyangwa ugasanga nayo wari kuryo burayatanze ukarara nabi ariko wayatanze. Icya karindwi, wumva wakora ibikorwa bijyanye na psikoloji y'ubuzima, cyangwa de la sante, medicine, ergotherapie, therapie holistique, soutien thérapeutique, kugirabana inama, chiropratique n'ibindi. Mushake icyo bisobanura. Icya munani, mu muryango wawe havugwamo abantu bavuraga.
ababyeyi bawe, basogokuru, basogokuruza, bakuru bawe, banyokorome, hari abantu bavuraga. Ibyo byumva. Icya cyenda, iyo uri ahantu hari abantu benshi, wumva ubuze umwuka, ukumva urashaka kuhava, ukumva ufite n'ubwoba, ukumva urashaka no gusinzira, iyo uri ahantu hari abantu benshi. Uhita wumva conscience yawe ibuze amahoro, ukumva urashaka nta gukunda ibintu by'akavuyo. Uri umuvuzi. Icya cumi, iyo winjiye mu nzu, hahoze abantu banasohotse bagiye, iyo bari bishimye urabyumva, iyo bari mu mwuka mubi urabyumva, ndetse n'iyo winjiye ahantu hari abantu, iyo batakwishimiye uhita ubyumva, n'iyo bakwishimiye urabyumva. Icya cumi na kimwe, iteka abantu baza bakwerekeraho mu bihe bikomeye kugira ngo ubafashe kandi ubagire inama. Icya cumi na kabiri, ukundana n'amatungo. Injangwe zirakwikundira, imbwa se cyangwa tonko ukunda amatungo, ariko aha ngaha ndavuga bya bindi borora byo mu rugo, ariko noneho aha ngaha hazamo n'inyamaswa. Ukabona nk'inyoni iragukunze, ukabona inzoka, nka bya bindi nororaga inzoka, birya byambwiraga ibyo ari byo, biranororaga sakabaka, ibyo nororaga kagoma, ibyo nororaga ibiki, inyamaswa zose nagiye norora, uko nagiraga igihunge na kikanyikundira, kikajya kindeba kikareba ahantu nkamenya ko muri icyo gice hagiye kuzuba urupfu, ibintu nk'ibyo. Ufite uburyo inyamaswa zikumva. Noneho izo borora mu rugo byo biba ari akarusho. Nuko icya cumi na gatatu, abana bakiri bato cyane ndetse n'izo nyamaswa ziragukunda cyane, ku buryo iyo abana bari kumwe n'abandi bantu baraceceka, ariko iyo bakugezeho barirekura bakajya areze. Ufite icyo bivuga. Icya cumi na kane, abantu mugihura bwa mbere bakunda kukubwira ubuzima bwabo bwose, bakumva babukubwira nta kibazo batanakuzi. Icya cumi na gatanu, akenshi ukunda kumva unaniwe bitewe n'ibintu wemeye gukora kugira ngo ufashe abandi, kandi ugasanga byakurenze, byabaye byinshi cyane, ubwo urumva unaniwe, ukumva ufite agahinda kubera ko utabasha kubikora, kubera ko uri umwe cyangwa iki, kandi wumva ushaka umutima ukunze, ariko igihe kikanga, uburyo bukanga, covid 19 ikanga, ibikindi ntabwo nirengeje n'abandi mu gihugu uragiye nyine. Icya cumi na gatandatu, ukunda guhora uribwa mu bitugu, mu mugongo, no mu irugu. Kumva mu irugu murakurya, kumva hano mushye gukoboko arakurya, njyewe byaranzonze, bibura abandi ariko agenda ngo njye agenda. Icya cumi na karindwi, ukunda gukorera imyitozo ahantu hari umwuka, hisanzuye, kugenda, kwirukanka, gukora yoga, gutembera muri natire, wumva ushaka guhumeka umwuka mwiza hirya, ukaruhuka. Icya cumi n'umunani, ibintu bijyanye n'umwuka, inyigisho z'umwuka uziha agaciro cyane, na za terapi alternative n'uburyo bwo kuvura ukoresheje ibimera n'ibindi. Icya cumi n'icyenda, ukunda kugira ibintu by'ibicuro mu ntoki, mu kiganza, kumva hari nk'ibicuro, ibicuro, ibicuro, burya ni gahunda, ni za shakara na za porotayi, n'ibyo bita imisozi biba mu kiganza, lemo. Tuzabireba nitujya mu n'imbigisho ibyo bita kiromansi, kureba mu biganza ukamenya ibirimo. Iyo ni gahunda turafite. Icya makumyabiri rero, wumva ukuruwe na ya mabuye amwe nabigishije, repito, ukumva urayakunze, ukumva ni meza, ukumva wayiyegereza, kandi ukaba wumva wishimiye n'uburyo avura. Icyo ni icya makumyabiri.
aho ngaho rero ubwo murumva yuko iyo ni bonus mbahaye mwisuzume murebe murasanga murimo abaganga benshi kandi murasanga mwarataye umurongo mukajya mu bindi bidafite shinge na rugero umuhungu wanjye rero yabyutse ubu ngubu yatangiye gukorora no kunyereka ko ashaka utuntu n'utundi ikiganiro nkerekeye aha ngaha mwihangane ngiye guha uyu muhungu ibyo agenewe uyu mupapa wanjye uyu mu grand frere hanyuma ibindi naho ubutaha Uwiteka abahe umugisha abarinde